Banyacho bahero inzego nkuru bayobora inzego nkuru z'igihugu cyacu bandi banyacyubahiro muri hano minisitiri abadepite abayobozi inzego zitandukanye z'umutekano n'izindi n'abadukurikiye nishimiye kwakira indahiro abayobozi batugejejeho ni umuhango usanzwe ariko ngira ngo ubufite n'ibyo ugamije kutwibutsa mu nshingano abayobozi baba bafitiye abo bayobora ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange ntabwo ari indahiro rero gusa indahiro yo ni ikimenyetso kijyana n'ubushake no gushaka gukorera igihugu urumva rero ko bitatangirira ku ndahiro ngo birangirire aho bitangirira ku ndahiro ariko akazi kanini kari inyuma y'indahiro niba abantu ibyo bakora bijyana n'ibyo baba barahiye cyangwa bihaye nk'inshingano ntabwo umuntu yabura guhora yibutsa buri gihe inshingano kuri twe abayobozi ntabwo ari abayobozi gusa muri rusange ni abayobozi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amateka yacyo umwihariko wacyo imiterere y'igihugu aho tukivana n'aho tukiganisha biri mu ntego twese tuba twarihaye kandi twaremeye guharanira ngira ngo buri wese uri hano arakurikira ntabwo dukurikira ibyo mu gihugu gusa dukurikira n'ibyo hanze byaba abaturanyi byaba intara ya Afurika byaba isi yose dufite umwihariko ibibazo byacu tugomba gukemura nk'ibibazo byacu ariko dufite n'ibibazo bituruka noneho no hanze y'u Rwanda bimwe biba atari ibibazo byacu ngo nitwe twabiteye cyangwa nitwe tugomba guhangana nabyo ariko bitugiraho ingaruka ibyo ari byo byose iyo ukemura rero ibibazo by'igihugu by'umwihariko ntushobora kubikemura udatekereza n'ibindi bibazo igihugu gihora nabyo bituruka aho hanze byose uba ubitekereza niyo atari ibibazo bindi bihungabanya umutekano cyangwa imibereho y'abantu kundi hari n'ibibazo bisanzwe byo bitari muri icyo cyiciro cya mbere navugaga niba ari iby'ubukungu hari igice cy'ubukungu bwacu bugomba kugenda neza kubera ko dukora neza waba utakoze neza abandi bakoze neza ubwo ibyawe bigata igiciro cyangwa ntibiguhe inyungu uri kwiye kubuvanamo ibyo ni ibijyanye na competition iyo
ntabwo nibwira ko ari ibibazo n'ubuzima busanzwe ukuntu ukora ubuziranenge bw'ibintu dukora byajya ku masoko bikahangana n'ibindi ibyawe bizajya imbere bitewe n'ukuntu ukora cyangwa se bizajya inyuma uburiremo nabyo bitewe n'imbaraga babishyizemo cyangwa n'ibyo ukora ibyo ni ubuzima busanzwe niyo mpamvu bidusaba nanone nk'u Rwanda gukora ndetse rimwe na rimwe tugakora ku buryo budasanzwe kugira ngo tugere hariya hanze ibyo ukora bishobore kugira umwanya bikwiriye bitazaburiramo ugatahira ubusa batahana ubusa cyangwa kuko nicyo ibyo bigira ingaruka nini ndetse utamenye n'aho ziturutse ngo naho ngaho ugahora wibaza impamvu ariko kandi ari ubuzima busanzwe ariho bituruka icyo ni igice kimwe igice kindi ni ikijyanye na politiki politiki ikomokaho ibintu byinshi ibijyanye n'umutekano umutekano wawe ushobora guhungabana kubera politiki z'abandi ntabwo ari umutekano gusa n'abantu n'ibibazo bindi by'imibereho y'abantu bitari iby'ubukungu cyangwa bitari iby'umutekano aho umuntu aza akakubwira uko yumva ukwiriye kubaho ugomba kubaho nkawe uko abishaka ibyo ni ibibazo nabyo biremereye umuntu akakubwira ko ugomba kuba iki ugomba gukora iki ugomba agahora ndetse yumva ko ari uburenganzira bwe akunamye hejuru akubwira waba ukoze icyo washakaga wowe mu burenganzira bwawe akakubwira ko atari icyo yashakaga gukora ubwo ndavuga ariko ntabwo mvuga umuntu gusa ndavuga n'igihugu nagihaye kuba umuntu ndavuga n'igihugu babwira n'igihugu bakubwira igihugu ngo wowe ibyo ukora ibyo ushaka inzira urimo ntabwo tuyishaka ugomba gukurikiza ibindi bitanavuze ngo nk'ibyo dukora bivuze gusa ngo nk'uko dushaka kuko hari ugukora nk'ibyo bakora nabyo ukabizira kubera ko batashaka kubikora kuko bazi inyungu zabyo ahubwo bashaka gukora ibikugumisha nyine nk'aho turi ahangaha bikugumisha mu bukene bikakugumisha mu kudatera imbere bikakugumisha mu mwiryane nyine kugira ngo ibyo byose bikugumisha aho bagushaka ibyo umuyobozi wese ari aba bamaze kurahira ari abarahiye ubundi bari hano iyo utabyumva ngo mu byo ukorera igihugu cyawe ubu bitekereza ntabwo uba wujuje andahiro abantu barahira iyo bamaze guhabwa inshingano nk'izi ngizi ibyo umuntu yahora abyibutsa kubera ko tuzi ko atari ko byumvikana kuri buri wese cyangwa se n'ubyumva abyumva igihe kimwe ikindi yabona ibimufitiye inyungu ku giti cye akabishyira iruhande bagakora ibyo yasanzemo inyungu ze z'umwihariko ku giti cye ibyo rero ndabibabwira kuko ni ikintu
kizahoraho gihoraho ni ukuvuga ngo hari abantu bahora bakora batyo ariko icyo kibazo ubwacyo gihoraho waba ukora utyo cyangwa waba udakora utyo abantu bazahura nabyo buri gihe cyose ubuzima bw'igihugu rero n'abagituye na politiki ndiho mvuga byose bishingira ku mahitamo ushobora guhitamo ukavuga uti ariko kuba n'umukene hari icyo bitwaye ko dufite abagera neza iteka iyo twashonje cyangwa twakennye iki batugoboka ibi bindi abantu bavuga bivunanye turakora iby'iki reka dutegereze bajye batugoboka nibyo usanga cyane bihanze muri politiki z'ibihugu byacu ndavuga u Rwanda ndavuga Afurika ndavuga icyo kibazo kirahari kandi abantu barakivuga bahora bavuga intambara tugomba kurwana zo kugira ngo Afurika ishingiye kuba Nyafurika ishingiye ku umutungo wa Afurika ifite ishingiye ku n'umubare w'abantu miliyari n'ibice bitatu cyangwa bine ndetse bikomeza kuzamuka miliyari z'abantu bakabaho gusa ari abantu bemeye guhora bari mu butindi bari mu bukene bari guhora baragiwe nk'inka ariko twaba twageze imbere y'abantu tuvuga hanze n'icyo ukarega agatuza ugakubita agatuza ukavuga twebwe abanyafurika turambiwe ibingibi warambirwa ibintu imyaka 50 utagira ikintu uhindura ubwo babirambiwe koko icyo rero nta kuntu tuzakivamo tutakivanywemo n'abayobora u Rwanda abayobora ibindi bihugu kuyobora byabaye kwambara karuvati tukamera neza nk'abayobozi ariko ya mpinduka tuvuga buri munsi ntuyibone ugasanga corruption tribalism nepotism ni biraho ni nk'aho ari byo dukorera ibyo ntaho ariko twatubonye tumaze kubona ingero nyinshi turazibona buri gihe abandi bo bahindutse bahindura imikorere bahindura ko babayeho kera twari ku rwego rumwe bo bakaba badusize inshuro 100 bari imbere bakora ibyabo twe turaho turi mu nzangano turi mu mwira tudafite icyo duha turaho tukajya mu mashuri tukiga tukaminuza tukagera dute wagaruka ukaba mu byo dukora byose dukwiye guhora dusuzuma ikiturimo cyatuma tudakora ibijyanye n'ibyo tunavuga twumva yahindura ubuzima bw'abantu bose twarangiza twagera ku nshingano ukaba kanaka gusa ukora ibyo ashaka utakorana n'undi banari kumwe n'umushingano ariko niyo waba ukorana n'undi mu nshingano ufite ahantu uri udakorana n'abari ahandi mu zindi nshingano
nabwo ntabwo umusaruro uboneka ubukwiye. Ibyo nabitinzeho ndabisubiramo kenshi kuko ntabwo ari ubwa mbere bwa nyuma. Duhora tugira abayobozi, bagomba kuba abayobozi bayobora inzego zitandukanye, baza bakarahira bagahita, ariko umwanya nk'uyu nagira ngo nibutse ko inshingano dufitiye igihugu cyacu kandi zigomba kuduturukamo zikatubonekamo. Ntabwo wajya hariya ngo wigishe kurwanya amacakubiri cyangwa kurwanya ruswa cyangwa kurwanya iki, hanyuma nihashira umunsi cyangwa ibiri abantu batangira kuvuga batari ku nawe ko ari uku kanaka nawe ko twamwumviseho ibintu bimeze bityo. Ubwo niyo mpamvu bihora bigenda bigaruka. Niho mpamvu buriya niyo mpamvu tuguma duhora aho turi twahera. Ibintu bimwe bigahinduka, inyubako nziza iri hano irutiye yariho ubushize, ariko ari urwego utarenga uhora uri aho ngaho. Ariko hari ikintu bwacu bidusaba muri twe tugomba gutanga, tugomba either urashaka dignity yawe n'iy'Abanyarwanda, cyangwa se uraho urashushanya gusa urabeshya abantu, uragaragara uravuga utya ariko bwakwira ugakora ibindi bitandukanye n'ibyo kujyana aho ngaho. Ariko twari dukwiye kuba twiga tukareba ibindi bihugu, tukareba ibindi bice by'isi uko bimeze. Bya bindi Abanyarwanda muremera turazwi, ngira ngo bahaje hari iyo bajya bakora urutonde rw'abantu ibihugu, bavuga ibihugu bimeze bitya ku isi, bikize ku isi bikurikirana bite, bifite ibirwanya corruption, bigaragaza ko birwanya corruption ni turi ku rutonde rwa kangahe. Umunsi hagiyeho ibihugu gushyiraho urutonde rw'ibihugu byemera kwemera, murumva icyo mvuga, bemera Imana, ngira ngo tuzaza mu ba mbere. Niko nibwira uko mbibona, nta kibazo numva kirimo aho ngaho. Ariko nyuma yaho genda kubaza, wemera iki? Wemera Imana gusa, ariko ntiwemere ibindi bijyanye n'ibyo? Kwemera iyo nama bidusaba. Imana ku isi yaremye abantu, irema bamwe mu bice by'isi, iravuga ngo aba ngaba nibo bazahora bakize batunze abandi. Muri abo batunze bandi barimo wowe wemera. Tuzajya ku rutonde rw'abazatungwa n'abandi, tuzaba duhora dusabiriza kandi twemera. Wemera iki cyangwa wemerera iki ngo bigende gute? Mu byo wemera Imana ishaka ko tubaho neza, tubwira ko dukora. Imana iyo izwiho ko ishakira abantu ibyiza, bigera ku byiza byo kwiha agaciro, byo kwiteza imbere, byo kujya kuri rwo hejuru, tukaburira he twebwe kandi twemera iby'Imana itubwira.
cyo byahora gusara inyigisho idini cyangwa no kwemera bizaba ibintu nabyo bicuruzwa gusa bidafite icyo biduha tugomba kugira icyo tubivanamo rero hanyuma ibyo ariko mvuga ni nka politike yo ubundi ibiyiki abantu bajya muri politike ngo bagere bate bakirire kuba bayobora abo bayobora abo bakene ariko bo bibakize nk'ibyo niyo mpamvu mbaza ndabaza iby'amadini byo kwemera ndabaza n'ibya politiki byombi dufitemo uruhare tujyamo tugatwarwa nyuma yaho biguha iki wibaze atwarwa na politiki atwarwa no kwemera ariko wavanyemo iki cyahinduye ubuzima bw'igihugu ni iki ni ibihe biri hehe so bayobozi bari hano iyo mvugo ibyo bisobanuro ndiho ngerageza kubabwira si bo bwa mbere mubyumva nagira ngo rero muri uku kurahira muri izi nshingano mufite mukomeze kwibaza nk'uko n'abandi twese dukwiriye gukomeza kubyibaza turebe icyo twabivanamo kiruta ibisanzwe nagira ngo rero mbifuriza akazi keza n'abarahiye n'abandi bagasanganywe hanyuma mugire n'umunsi mwiza.